boss. Non, non. Présent. Mon gobo. C'est le bétail de l'hôtel. Nous connaissons. Il semble au. On vient de. Ah, il y a que tout, mais. Non, il y a pas de la bombe. Il y a aussi la danse. Banana leaves. Voilà. Oh, il y a des sombres. Oh, il y a. Cassava leaves. Voilà, voilà. La truica. D'avoir émergé. Où t'es aimé à dire d'un jour pour moi. Déjà, on va le voir à vous à ma fille. Où c'est Moni? Yutinze gushira ingufuruzo uryo uzo Amunda acuruza mu butika sans. Bani rero bumuze barato. Hari umwenderwa kuza kukubuza gucuruza. Kandi uwo muntu azahembwa mu mafaranga wasoze. Umva ko ni ibintu bicuritse. Bonjour ou bonsoir selon l'occasion. Noneho tuyigejeje mu gikoni. Nous avons vu que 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 njyewe rero uko nagiye muteka kenshi ku muntu wari warabunyigishije kubuteka yanyereka ku buryo nyine navangavanga iyo fumbere uko mbikoze nkacanira reka data ariko nyuma naje kuvumbura ko ibigori bitinda gushya ibigori birakomeye kurusha imyumbati noneho ibi tugiye kubereka ni uburyo bwanjye njyewe wenda ashobora kuba hari n'undi nawe wabibonye akabikora ariko ndagira mbere ku buryo bwanjye fundura iriya safuriya ushyiremo ifu y'ibigori igikombe kimwe amazi twari turabanza tukayabirinduza dukurikije ubugari dushaka hanyuma tukabanzamo ifu y'ibigori ibingibi bihita binyibutsa kera ukuntu twaminjiraga iyo twabaga dushaka ko amazi ashya vuba ikintu ukora niyo umaze gushyiramo iriya fu y'ibigori urongera ugapfundikira ugategerezaho akanya gatoya kugira ngo bibe bishya gusa uvangaho hanyuma ugashyiramo ifu y'ubugari iyo umaze kuvangaho gakeya kugira ngo ibigori bishye ushyiraho ubugari bw'imyumbati nk'uhita uvanga ukongera ugapfundikira ongera upfundikira Não, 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 não,
kaje mu kwa ma telefone ngo kwa hiza Yesu ngo kwasuje Yesu Ibyo kurya Imana yabyemereye kwera ku butaka tayari babiba bitagatifu ugusaba kubisengera burya afite ikindagano mu yarasenga mu kiwa abo nkabije akagasenda mwa babyeyi mwe rero uriya je wabuga bana bisenge siko ne mumura no kwifata atiko abanye mu fupa wayitse yagitoje ko kagasenda gasaba umuzi kwifata kabisa apa kutagira umuntu ibesha ngandira imboga ako dije wandamaho duceda dije fataho ducesha ndabiza uzutunyishuza ngo shamba turatubwiza gutamaye ngo avure ako kwagara tsanga neza araterura ariko mana we yaratojwe dije ako gwe bano mugirwa ndungana na nyoko ngo atanga neza uva nazo ariko suka ubwo ibyo muze ntubyumvishije atanga neza none atanga neza nyine asina ajya vuga mu mundi neza bahanga ba seriva neza Ese neza mu kinyarwanda. Ariko basigaye bazi kuvuga ibintu gusobanura. Ikibazo cy'ubusobanuri. Eh. Si sa. Lo bitankwagara ngo. Ahereza neza ngo. Debe no mbabye mu bitaka. Ahereza mu kinyarwanda. Samuhereje se. Tanga neza. I'm going to go to the house.
Akozi wariye watetse yotera. Bona yotaga. Ngo hako na yindi mono. Ati byaro rugomena. Gaba gari uburyo bwo gupfobya abasha mama ntuza. Abasha. Ya bashana n'abantu nyine batekaga batetse. Gaba gari uburyo bwo kubapfobya ngo batubataza kumva ko ari cyo bakoze. Ngetanga. Wakoze urimo kurya ngo watetse yotaga. Ngo se ko. Eko jene wote uti. Ubundi bwo Uda tete miliyo, urabidia, uzukunywa basa. Uwe tete ni wabidia? Ah, wabidia ni kama shiramuli pope, aliyo tete. Pope, oh yeah. Kwa kisa, naga kufanya kwa kwa kisa. Ni na baba baba bisha anze bisha na wanunda wangu kwa kurudumu jusi wa kwa. Mevuana. Baba bisha anze leo ni kama kuna jambo kwa na kuna kona sanze wijusi. Sanze wiji na na wje kugawa na sanga wijusi. Fine. Now you are. How many? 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 Shark. Shark. Shark card. The one in France. Requin. You just go and look at a shark. You have a can. You have a few bits. You have a little bit. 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 Ishakoye ndayi baba sigaye bayize ariko ubundi mbere ni yari ikagata. Basubwa wayirote wayirote ifimunga nyibi. Wa mugabe. Munga nyibiro. Ara ukubye. Bapimira mu mapound ndibutse. Ubundi ni poisson monstre. Ngayi bari igikoko mugisha mu mazi nyine. Igikoko n'ubundi. Ni ifi higa izindi fi. Use banene. Ari kuno bakusambigira kirungu ryoha. Iryo isa bikirungu. Ah. Kandi yena kwemera. Eh, ni kirungu gye ni byose birunze bibare byiza. Mhm. Kabisa. Ezara za byarangiye. Ewa. Kana manwe. Ari na kasenda zidi. Ha gashaka ubona bana bari kujya se. Mhm. Eh, tonga akorero ni koko. Muri ari mu gashaka. Director. Oui. Où tu vas? I am here. Gango Ndiwano. Ndiwano. Tu me dis la caméra. Tu me dis. Dage, dage, dage. Eh, hey, ne bouge pas, gari. Ah. On va te bouger. On va nous sanga. Tu as pas comme Orange. Nous vous sanga aujourd'hui demain. Où tu m'as tenu quand tu as vu ça? Nous Abantu bose batangiye kujya barya online. Reka nibyo. Reka reka. Uzi nani ukubya? Nkita indira buzima. Didiye yarabatinyuye. Nya. Indira buzima.
numbers. No, no. Mungu wu, seme beta kimi hotel. Mkonyen. Ni sombe o... O vyande de... Ah, yako tuwe. Oye, yako tuwe. Yako tuwe. Yako tuwe. Banana leaves. Voilà. Oye, ni sombe. Ni sombe. Oya. Cassava leaves. Voilà, voilà. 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 Nana dufite divayi kwikorera. Eh. Irenze nazira bavuga ngo ziva muri Portugal. Kuko mutirero. Gakira kano kano. Gendo kagire vuba vuba bituzanana nakayunguruza. Ikoze mugenye. Iyi ngi yacu se. Mhm. Yesu yabo ikikozwe muretse mukanda kikubwira. Ikikozwe. Ntabwo rero namuzo. Bitutse neza. Wajya ngataze. Mhm. Tá aí? O jeito do sol, velho. Eu nem faço. Mas o olho também não é a sua. O seu zoei dele. Tá bom? Foi, é roubo. A gente não era antigo. Deu tudo lindo de quase. Agora vem descendo. Tá bom. Agora, what you need? Me? Gandhi, you don't need me? Eu vou lá. Isso não vai vir de salário. Ni buta mo ni se mo. Ni buta. Ni buta. Come from. Come from. Come from. Med by. Med by. Come from. Ni med by. J. Hmm. Enti na gihe na ni fite zere bas. Je na kora kasi nungu fero. Hmm. Ya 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 ya. Ngende bwanje bwo sugari buri concentre. Nzi ni noti cyangwa ni machine? Noti kabisa. Wo. Ubwo sugari mu. Ariko mudodo ukabugira mu. Mhm. Kwa kundi muri crochet ajya mu budodo rumwe. Aho gahita ukubita mu bubiri. Wo. Ngo se budodo ndo rumwe bwa gatatu cyane ti. Eh? Ndo ngo firimwe. Ngo firimwe. Mhm. Firimwe se wa yito ta. Amen se mu si tatu. Kabisa. Kwa kufute ni mindi vina uje mkua. Sino, uchikoro wa. Sino, uchari musume wa yajizi. Uchari musume na chindu kura wa yajizi. Isombe, isombe, ni kina waleka. Isombe, waita, isombe ima dotane. Isombe, ili mchino no, waita. Isombe ima dotane. Donc on peut dire sombe, c'est-à-dire qu'il n'y a pas de mode d'ordre. Alors on dit sombe, c'est-à-dire qu'il n'y a pas de mode d'ordre. Je ne sais pas si tu as le mode d'ordre, mais tu as le mode d'ordre. Je ne sais pas si tu as le mode d'ordre. Alors on dit le mode d'ordre. Je ne sais pas si tu as le mode d'ordre. C'est le mode d'ordre. Je ne sais pas si tu as le mode d'ordre. Tu as le mode d'ordre? Non. No, no. Ndiyo kacheri watu na jaga na limbi siko vjato hapa. Mm-hmm. Mwema kwa mchila, brati wa ingeniero. Nagara mko. Mm-hmm. Mwukwe lako. Nago mjumba, donku. Nago mzu nganya nabi. Aliko mfitenichi mchavi na njishishi. Mm-hmm. Chere hati waho isokoli jitu kwa gachiro huura. Eti huura. Eti huura. Eko, eko, eko. Kwa danye, naba mwine tukwa zutura nye, baramja wati, eh, wati gulichinoni. Kanye ndishima ndavuga nti wow. Ndumva niyo kakiwacu aje kabagikora. Ariko nyine dusangana n'abagore baba batanye imbabura bakabyotsa nyine bakagenda babigurisha abantu bashaka bamaze gusesha stone. Na kiguze. Na maze kukigura nkagi na kigura cyiza koko. Tubona ko ari kinini ubona ko ari kinka eh. Ha. Nyereza umugore mperuka cyotsa. Umba bajama bahitaga bakerekeza mu gikari ngo bagiye kugutemera bagahita bagushyira no muri ambaraje nageze mu rugo nsangana ibintu by'i Benz yewe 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 afashe gutya
50 mirongo ine wajya no kumade kugasanga n'ibyo
none se mbere ya 94 kiriye birayo byaguraga amafaranga 9-10 gutyo. Na 5. Na 25. 25. Nyuma y'inama nyine, inyuma wowe. Mbere menye yuko umuntu yafataga inote y'ijana yitwaga Nyiraneza. Nyiraneza yitwaga Batutu. Twavaga ahantu twari dutuye Kacyefu. Tukajya ahantu bita mu Kiyovu cy'abakene. Aho bita ku kabasengereza uyu munsi. Ukazana ifi. Ukagura ya mate nk'iya 25 wenda cyangwa iya 20. Yo wagushaka ikibonde yaruka ari 18. Icyo bita ikibonde cyazanwaga n'abashikazi. Twarariye. Twarariye. Mwapureza mwapureza. Mwapureza. Ifi yaguraga nka 20 cyangwa 25 kandi nini. Nicyo gihe nyama cyo cyangwa icyo gihe. Mufungo w'isamba baga ari 5-3. Umva. Kandi ubwo ababyeyi bacu babaga barira ngo shangu birahenze. Ufite mu 10 wajya kugura igitenge ngo none ngo nta gitenge. Nibuka. Ndajya guha ibijumba kuko ubu ufite ibivumbikisho. Ngo ari iki icyo gihe? Ngomba kujya njya nuza gusura. Ukaba wahari inyama icyo gihe. Ngomba kujya njya dodo gusa zirimo ubunyobwa. Kugira ngo? Nazo zigira ibijumba. Bayita Tedo Karikazoke. Ufite amateka maremare. Nawe wajya kuri Google ukayireba Tedo Karikazoke. Ubu muri make tunyweye nk'icyo bita kambuca. Nta musemburo n'umwe urimo. Kandi tuba twayitarishije gusa icyayi cya mukaru kirimo isukari. Iyo ndoto. Ntabwo tujya gushyiramo ngo abantu nyine benshi barayica bakajya bagashyiramo revire, abashyiramo ngo amafumbire. Hari abashyiramo ngo ibinini, ngo hari n'abashyiramo umunyu w'inka, abandi bagasekura urubingo na vetiveri bagashyiramo. Nta kibazo. Ku ruhande rumwe biba ari umuti. Iyo uvuze ngo urubingo, ukavuga ngo kimbazi, ukavuga vetiveri, ni umuti. Ariko ku rundi ruhande, umuntu ushyiramo ifumbire mvaruganda cyangwa agashyiramo umunyu w'inka, yawubura akayoreramo amase. Uzi impamvu baroreramo amase? Baba babuze amafaranga yo kugura umunyu w'inka none bagahita bavuga bati inka yawuriye urahanya. Yewe! Aya mase uriya wahasigaye. Abantu baragowe rero. Abantu banywa inzoga zo mu bubari niyo mpamvu ubona igihe kigera bakazana udutama. Ziriya nzoga nyine abantu benshi bakunda kuvuga ngo ni inkorano. Cyangwa ukumva ngo leta yagiye kuzimenya. Baba banyweyemo ibyo bintu byose, imisemburo banyweyemo. Ariko ubundi kambuca nyirizina ukurikije nawe yaturutse ni iki? Kambuca ni ikinyobwa cyiza cyane. Gisobanutse. Kimara cy'umubiri? Kimara cy'umubiri, kigabanya ibinure mu mubiri. Kikongeramo amazi nyine uba ukeneye kugira ngo igogora rikorwe neza ni iki? Kigafasha kurinda gusaza imburagihe. Kigatuma mu mubiri selule zari zigiye gusaza zibona izizisimbura. Iyo kigeze mu gifu, iriya acide nyine irimo kuko ni tuba twayikora, ubundi tuba twakoze icyo bita fermentation naturelle. Kuvuga ngo ziriya bakteri zijya mu mubiri zigasimbura bakteri mbi, zikarwanya bakteri mbi. Za bakteri ziteza kubyimbagana mu nda, kuzana ubwagati, kugira bakteri friendly bacteria zibaho. Ubundi zo zidahari twaba turiho, bakteri nziza zirahari. Nizo zihisha imineke, nizo zihisha amavoka, nizo zituma umuto uhinduka nyine gutyo ukumva karajya kumera nk'akagwa ukuntu. Ni ukuvuga ngo ibyitwa isukari byose biba byagiyemo, urumva fermentation iba yabimazemo kandi ikabimaramo mu buryo buri nature, mu buryo bwiza. Ntabwo ari kimwe urabona ujya wumva bavuga ngo mu nzoga, ne kuzivuga maze ntigiye kuzivuga. Ujya wumva bavuga nyine ngo muri ziriya nzoga z'amabiyeri, amabiya. Muri ziriya nzoga z'amabiya ngo harimo urufurongo kandi habamo isukari nyinshi. Sibyo? Ariko mu buryo bwa, wenda tubivuze mu buryo butari scientifique cyane, uburyo abantu bose bashobora kumva.
Uvango haba hakoreshejwe fermentation yo mu buryo butumbagiza umusemburo niba niko nanze muto icyitwa umusemburo kigatumbagira hejuru mu gihe muri ibi ngibi urwagwa divayi haba hakoreshejwe uburyo bwo gusembura ucurera hasi niho itandukaniro riba ari ariko bose bakoresha isukari isukari toujours ikino kihumyo ndakwibutsa ko ari igihumyo wenda baze kongera abantu kikwereke niba utarabonye video ya mbere ni igihumyo ufata ugateka icyayi warangiza ukakirambikamo ariko icyayi ukareka kigahora kikagabana kigahora neza ntikibe kirimo agashyuhe kenshi noneho ukarambikamo cya gihumyo ugatangira noneho process ya fermentation iyo fermentation rero ikoreka hatari ibintu umuntu yakwita boosting cyangwa se bya bintu byose bikoreshwa mu gusembura buriya byose ni ukuvuga ko biba byasimbuwe n'iyo sukari mu gihe abandi wenda bajya gusembura bagashyiramo imbete zisi twebwe rero tuba dufite icyo gihumyo kiba kihagije bamwe bakita igihumyo abandi bakakita ikinyabuzima abandi bakakita ikizima senge kukirwara ariko ukakibagirwa ejo naragitanze ako muntuhari ibyo njugunye reba njye natangiye kuyitara aka kanya natangiye kubura aho mbishyira nk'abijuru kubera ko birera bikaba byinshi kubera yuko impamvu byera bikaba byinshi ni ukuvuga ngo cyo iyo umaze kugishyira aho ngaho mu cyayi bitangira kwimira utipuriye wowe ubwo ukora ku buryo nyine utagipfundikira ngo ugiheze umwuka iyo ugihejeje umwuka nawe nyine urabyumva baguhejeje umwuka se byagenda gusa uramwumve neza bivuze ko ikinyabuzima gitanga gitera bakiteri ariko ziri furenze n'umubiri wacu cyane ikindi kintu namaze kuvumbura kuri kino gihumyo wenda urajya nkubwira abantu baba bari mu gace badashobora kubonamo igihumyo kandi bagikeneye nusanga aho hantu niba bacuruza kambuca ikoze uzabihorera ugende ugure icupa rimwe rya kambuca nurigeza mu rugo ufate ikirahuri swati kibumba ntabwo ari byiza kukibika cyane muri plastike muri plastike ntabwo kiba gifite ubuzima bwiza nimba ariko nabivuga sinzi njyewe niba bikoreye mu icupa mbona nibwo biba ari byiza ariko reka twe gukomeza ibintu shyira no muri plastike nta kibazo kuko n'ubundi tugitara muri rudipende ya plastike ufate nk'igikombe cya plastike usukemo nkeya ingana nka gutya nk'iyi ngiyi usukemo numara gusukamo utereke ahantu upfundikire ariko uzapfundikiza iki uzapfundikizaho akantu k'umwenda ufungeho ku buryo umuyaga ubasha kugumya kujyamo tukabona ogisijene ariko ntihagire ikintu cyavanze ngo kicyanduze kuko ntabwo kiba kigomba kwandura ubundi utereke ahantu nushaka uzamaze ukwezi kuko ubundi iyo ari igihumyo iminsi 15 njye hano kubera ukuntu mba nabikoze hari n'igihe mbinywa ntabiyunguruye hari n'igihe nibagirirwa aka karahure ahantu n'agateretse kuko hano nta benshi bahari ntaki nagaruka nkigira mu bindi nazajya kurambuka bajya ngo ndebe ibintu byo koza aho nagateretse nari ndimo kunywa ngenda nshatinga nagaruka nkahita nsanga hejuru hajeho urukoko ntekereza rero kuri urukoko urufashe ukarushyiramo ugateka icyayi ariko ubwo ngubwo narimbabeshye nugatereka ahantu ako kantu bibaye byiza wakongeramo akantu k'agasukari kuko kino kintu kirerwa n'isukari none se cyangwa gukeka isukari kwa musukari baba bafite indwara zitandukanye niba nk'ubwo banafata amavuta y'amasukari baba niba bagiye batike nawe washyiramo nta kibazo nyine tiba taransiforume iyi sukari ku bantu bafite diyabete hari indi sukari tuzabereka yitwa siteviya niyo nziza wenda waba ukeneye kuzajya ukoresha kino gihumyo
ukazajya uyikoresha ariko ugakoresha isukari ya stevia atari imwe yo mu nganda cyangwa se ugakoresha iriya y'igisheke nabonye abakorozi bayifite ari isukari y'ibisheke bimeze nk'aho ari ibisheke bakamuye nawe babisi cyane noneho wabifata ukajya ubona harimo n'ibice by'ibisheke I don't know what I'm talking about. Ese kandelero ubwayo ufite arangirira mu rugo urumva arahita ambwira umuntu ngo ugende ukoreshe kandelero iya sukari ubwayo ni nayo ni kandelero ariko nkurikije ukuntu ikora ndatekereje ko bashobora kuba nabo bayikora muri stevia stevia ahantu ushobora gukoresha ibiyiko bitatu by'isukari uhashyira akantu kajya mu rwara nukuvuga ngo ugomba kuyoresha barebye ubuzima bwe sibyo barebye n'ubundi inzoga ukuntu asanzwe azinywa n'icyo zimukoraho bapimye amaside ari mu mubiri we badesida ko ibyiza ari uko yareka inzoga sibyo ariko icyo ntabwo cyakagombye kuba ihame ku bantu bose ngo niwumva wikanze akantu ituva ngo ndetse inzoga kuki se aricyo gitangaza yose yabanje gukoraubihuje n'imyemerere yitabamo neza nyine akenshi na kenshi rega muganga nawe n'umuntu nawe ashobora kugira imyemerere wenda ku ruhande rumwe akaba yabibonye koko ko inzoga zakugirira ingaruka ariko ku rundi ruhande n'idini rigahita rizana morore agahita akubwira ati ureke inzoga gucanga nyine ureka inzoga kaneza yituguye kandi mugani wabo n'ikivuguto kandi no mu kivuguto harimo arakora none se si fermante kivuguto iyo se ni bizi none se ni kiri kinyine tuba kibaze mu gice cy'ubuzima wavugaga kibaze mu mwenda nk'amezi nk'abiri amezi abiri wakijugunye kuko gikonsoma ya sukari ubundi mpamvu bakubwira ko kinavura ni iki kandi mu by'ukuri gifite isukari iyo urengeje iriya minsi utazi yabugenewe gikonsoma ya sukari cyayimara kigatangira kunywa iyo kishyizemo ubwacyo nayo yagishiramo kigatangira poroseso yo gupfa noneho na byo ubwacyo kuko gitungwa n'isukari ni ukuvuga ngo kigira igihe kirangirira avuga n'abavuze ko rero wowe utangiye avuze ko bisaba ko yamenye atari cyo umuvinyo purisi utinda purisi iryoha icyo rero purisi gipfa cyane purisi gipfa noneho nacyo gifashe impamvu gipfa ni uko umwuka wo hanze uba ukirimo kugenda ugisatira impamvu divayi iguma hariya uko itindi ikarushaho kuryoha wowe ni ko bahita bayifunga kayitore bakayifunga herametikima ni ukuvuga ngo icyo gihe izirimo bagiteri zirimo cyangwa se n'iki biba birimo gukoranamo biguma ari ibyo ngibyo hagira na niba nabyita gute hagira modifikasiyo ibaho ikaba iri ku rugero ruto cyane ariko iki kiri ahantu harangaye none se urumva cyakomeza kugira ubuzima bumeze nk'ubwo icupa rya divayi ryagirira muri kafe wibuka ko banarijyana ahantu ritazahura n'urumuri kuko urumuri ruza kumodifiya nyine ibirimo niyo mpamvu burya muri konse ari imiti ya kizungu nako yari imiti ya kinyarwanda dukoresha ari n'izo divayi wabonye ko n'amasiro amwe n'amwe bayashyira mu icupa ririsombe kuko urumuri hari ikintu ruyikora ntatukaze teretere se n'umurange ikigihe ubuzima uyu munsi we ntabwo ntibongere kwibagirwa turavuga tubwira ngo nitware zisimba zigitware uyu munsi we kimwe dutware aho kinyima kijyane rwose imuze kimwe akamaro kacu ariko uzi ko ibiganiro twari kugira birangire imuze na kimwe kabisa twigendere tugerageze asigaye iby'ingenzi asigaye iminota ingana mwumva mwavandimwe dusigaye dutangira gutekereza gukora
didere kwa kwa nyina nataha kure tugenda gutangira gutekereza ahubwo ukuntu tujye gupanga kureka akazi kurekera gukora